Ese wigeze ugera imbere y'amahitamo akomeye maze ubwonko bugatangira kukuzengera kugeza n'aho amahirwe agucika? Ubuzima bwawe ni umusaruro w'imyanzuro wafashe ejo. Umunyembaraga ntabwo ari umuntu ufite imikaya gusa, ahubwo ni umuntu ufite ubwonko buzi gufata umwanzuro udashinguka, niyo yaba ari mu gicuku cy'ibibazo. Muri uyu mwanya tugiye kureba uburyo bw'ubuhanga bwo gufata imyanzuro itangiza igihe. Ubu buryo ntabwo twigeze tubugarukaho na rimwe. Ubu buryo bwa mbere nubwo kunesha umunsi butangirira ku kintu bita the 2-minute rule. Imyanzuro myinshi iduhagarika si y'ubuzima n'urupfu, ahubwo ni ubusa. Niba umwanzuro ushaka gufata usaba iminota itari munsi y'ibiri, bufate uwo mwanya. Ibi bituma ubwonko budapfusha imbaraga mu tuntu duto, bukagera umutuzo wo gutegereza ibikomeye. Gufata icyemezo vuba bituma uhorana momentum ituma abandi bakubona nk'umuntu uzi icyo ashaka. Hagati aho mu gufata imyanzuro ikomeye cyane ugomba gukoresha uburyo bwa 10-10-10 rule cyangwa se itegeko ry'icumi icumi icumi. Ibaza uti uyu mwanzuro mfashe ubu nzawitwaramo nte nyuma y'iminota 10, nyuma y'amezi 10, maze nyuma y'imyaka 10. Ibi ngibi bituma uva mu kigirira cy'amarangamutima y'uyu munsi maze ukareba inyungu z'igihe kirekire. Umunyembaraga ntabwo afata umwanzuro kuko aryohewe ubu, ahubwo awufata kuko uzamwubaka ejo. Ikindi kintu cy'ingenzi ni ukubanza gukura mu nzira y'icyo bita decision fatigue. Ubwonko bwacu bufite imbaraga ntarengwa zo gufata imyanzuro ku munsi. Niyo mpamvu abantu b'abanyembaraga bahitamo ibintu bidahinduka nk'imyenda bambara cyangwa se ibyo barya, kugira ngo imbaraga zose bazibika ku mishinga n'ibitekerezo byubaka. Menya ibintu udakeneyeho gufata imyanzuro buri munsi maze ubihe umurongo uhoraho. Uburyo bwa kane ni ukumenya ko nta mwanzuro ari wowe mwanzuro mubi kurusha yose. Gukomeza gutekereza cyane utagenzura, analysis paralysis, nibyo bituma urasirwa ku muhanda. Hitamo inzira imwe niyo yaba ifite ibyago 20%, maze uyigendemo ufite icyizere. Ni byiza gufata umwanzuro ukomeza ukawukosora mu nzira aho guhagarara ntugera aho ugera na rimwe. Ubuhanga bwa nyuma bukubiye mu kumenya kurinda umwanzuro wawe urusaku rw'abandi. Inshuti n'umuryango bafite ibitekerezo byabo, ariko wowe uzi aho ugana. Kwitahura ku mutima wawe niyo ntambwe ya nyuma yo kuba umunyembaraga. Iyo umaze kwanzura, hagarika kumva andi majwi adashyigikiye iyo nzira. Icyubahiro cyawe gitangirira ku kuba umuntu isi izi ko iyo uvuze yego biba ari yego, kandi yavuga oya bikaba ari oya. Ubuzima ni nk'umukino wa chess. Umwanzuro umwe ushobora kuguhindurira ahazaza. Niba wiyemeje kuba umuntu wanzura bishize amanga guhera uyu munsi, andika igitekerezo cyawe muri komenti. Ibuka ko uburyo wanzura ari bwo buryo bwubaka icyubahiro cyawe.